Murakaza neza ku Kirezi TV Channel ikwigisha amategeko y'umuhanda ndetse n'ibindi byakugirira akamaro mu buzima. Niba ari ubwa mbere winjiye kuri iyi channel, kanda subscribe, like, hanyuma dukomezanye. Tugiye gukosora ibibazo n'ibisubizo by'abantu bitegura gukorera provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo. Ku bakinjira bashaka gukora ibibazo n'ibisubizo bwa mbere mutazi ubusobanuro bw'amagambo, nabagira inama ko mubanza mukareba ubusobanuro bw'amagambo yo mu igazeti, nabyo biri kuri ino channel. Murandikamo amategeko y'umuhanda igika cya mbere, mugeze ku gika cya gatanu, hanyuma muze dukosorane twese dusobanukiwe twihuta kugira ngo tuzakore ejo bundi ikizamini dutsinde. Dutangire dukosore. Birabujijwe guhagarika akanya gato cyangwa kanini ku mihanda bisikanirwamo iyo ubugari bw'umwanya w'ibinyabiziga bigomba gutuma bisikanirwamo budafite metero 6, budafite metero 4, budafite metero 7. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Subiramo ikibazo. Birabujijwe guhagarika akanya gato cyangwa kanini mu mihanda ibisikanirwamo iyo ubugari bw'umwanya w'ibinyabiziga bigomba gutuma ibisikanirwamo budafite metero 4, 7, 6. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri budafite metero 6. Abayobozi ntibemerewe kunyura mu muhanda ubangikanye n'uwo bagendamo igihe inzira nyabagendwa iteye ku buryo bukurikira: iyo inzira nyabagendwa ifite ibisate byinshi se, iyo inzira igabanyijemo ibice bitagaragara neza se, iyo begereye aya masangano se, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Abayobozi ntibemerewe kunyura mu muhanda ubangikanye n'uwo begeranye n'uwo bagenderamo igihe inzira nyabagendwa iteye ku buryo. Aha nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'imirongo yera. Igice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'imirongo yera icagaguye yibangikanye kandi ifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari agahanda k'abanyamaguru se, agahanda k'amagare se, agahanda k'amagare na velomoteri se, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'imirongo yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari agahanda k'amagare, nicyo gisubizo. Tugende ku gikurikiyeho. Iyo hagize ihinduka rikorwa ku cyapa kiranga kimwe n'ihagarika burundu ry'imikorere y'ibinyabiziga bya Leta n'iby'ingabo n'ibya polisi y'igihugu bigomba. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kumenyeshwa ibiro byatanze icyo cyapa, kumenyeshwa umuyobozi w'intara, kumenyeshwa ibiro by'imisoro. Subiramo ikibazo. Iyo hagize ihinduka rikorwa ku cyapa kiranga kimwe n'ihagarika burundu ry'imikorere y'ibinyabiziga bya Leta by'ingabo n'ibya polisi y'igihugu bigomba kumenyeshwa ibiro byatanze icyo cyapa, nicyo gisubizo cy'ukuri. Icyapa gishyirwa ku binyabiziga bifite uburemere ntarengwa bwemewe burenga toni 5 cyerekana umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kidashobora kurenza, kigomba kugira umurambararo uri hagati ya santimetero 15 na 21 se, wa santimetero 21 se, santimetero 18 se, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Asubiramo ikibazo. Icyapa gishyirwa ku binyabiziga gifite uburemere ntarengwa bwemewe burenga toni 5 cyerekana umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kidashobora kurenza, kigomba kugira umurambararo wa santimetero 21, nicyo gisubizo cy'ukuri. Amatara kamenabihu ashobora gusimbura amatara akurikira: Amatara ashakisha, amatara yo gusubira inyuma, amatara yo kubisikana n'amatara y'urugendo. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Amatara kamenabihu ashobora gusimbura amatara akurikira. Amatara kamenabihu ashobora gusimbura amatara yo kubisikana n'amatara y'urugendo. Nicyo gisubizo cy'ukuri. Itara ryo gusubira inyuma ryaka ryari? Igihe cyose umuyobozi abishatse, bipfa kudatera impanuka. Ryaka iyo gusubira inyuma gutangiye. Ryakira rimwe n'amatara ndangamubyimba y'inyuma. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Itara ryo gusubira inyuma ryaka iyo gusubira inyuma gutangiye. Icyo nicyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje. Ni ryari imodoka ipakiye ikawa, ibyatsi ishobora kurenza metero 2 na santimetero 75? Ese ni igihe? Iyo imizigo ijyanwa mu karere katarenze kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe. Ese ni igihe? Iyo imizigo ijyanwa mu karere katarenze kilometero 20 uvuye aho yapakiriwe. Iyo imizigo ijyanwa mu karere katarenze kilometero 30 ivuye aho yapakiriwe. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo ikibazo. Ni ryari imodoka ipakiye ikawa, ibyatsi cyangwa ibyatsi ishobora kurenza metero 2 na 75? Niyo imizigo ijyanwa mu karere katarengeje kilometero 25 uvuye aho ipakiriwe. Icyo gisubizo cy'ukuri. Intabaza ndangururamajwi ikoreshwa gusa ryari? Mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa kiri mu butumwa bwihutirwa. Mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa gishaka kuvana inkomyi mu nzira. Igihe cyose no mu buryo bwo mu gihe ari ikinyabiziga ntakumirwa. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa kiri mu butumwa bwihutirwa. Mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa gishaka kuvana inkomyi mu nzira. Igihe cyose no mu buryo bwo ikinyabiziga ntakumirwa. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo ikibazo. Intabaza ndangururamajwi ikoreshwa gusa mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa kiri mu butumwa bwihutirwa. Ugutangwa kw'ibyapa ndanga biri kumwe n'ikarita iranga ikinyabiziga bibanza gutangirwa imisoro n'iteka rigenwa n'andi. Minisitiri w'Imari se ry'ikigo gitanga n'iteka ry'ikigo gishinzwe imisoro se itangwa n'iry'ikigo gishinzwe imisoro babisabwe na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu se, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ugutanga ibyapa ndanga biri kumwe n'ikarita iranga ikinyabiziga bibanza gutangirwa imisoro igenwa n'iteka rya minisitiri w'Imari. Iki nicyo gisubizo cy'ukuri. Twagiye ku kibazo gikurikiyeho. Mbibutsa gukanda subscribe ku batayikanze. Uretse igihe icyapa cyerekana ukundi, uburemere ntarengwa ku mateme akozwe mu ngiga z'ibiti cyangwa mu mbaho ni kangahe? Ni toni zingahe? Toni 7 se, 9 se, 16 se, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Gusubiramo ikibazo. Uretse igihe icyapa kibyerekana ukundi, uburemere ntarengwa ku mateme akozwe mu ngiga z'ibiti cyangwa mu mbaho, uburemere ntarengwa ubundi ni toni 8. Rero hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Amateme ni ibiraro ku batabisobanukiwe. Nzajya ngenda mbanyuriramo gake. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo kuko Uburemere mfatizo ni toni 8. Birabujijwe guhagarika umwanya munini ku nzira nyabagendwa ibinyabiziga bifite moteri bitagishoboye kugenda kimwe na rumoroki mu gihe kirenze iminsi 7, mu gihe kirenze iminsi 5, mu gihe kirenze iminsi 8. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo ikibazo. Birabujijwe guhagarika umwanya munini ku nzira nyabagendwa ibinyabiziga bifite moteri bitagishoboye kugenda kimwe na rumoroki mu gihe kirenze iminsi 7. Nicyo gisubizo cy'ukuri. Dukomeze ku kibazo gikurikiyeho. Ibi binyabiziga bitegetswe kugira amatara ndangamurumbarare. Ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50. Ibinyabiziga cyangwa imitwaro bufite ubugari burenga metero 2.70. Ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2. Nta gisubizo kirimo. Ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50. Ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.70. Ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo ikibazo. Ibinyabiziga bitegetswe kugira amatara ndangamurumbarare ni ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50. Ubwo iyo mitwaro baba bavuga ni kumwe kiba gihetse bikarenza zino metero, kumwe kiba gihetse bigaca ku ruhande nyine bikarenga zino metero 2.50. Gisabwa kugira itara ndangamurumbarare. Igisubizo cy'ukuri ni icyo. Aya matara yakira rimwe buri gihe. Amatara ndangambere yakira rimwe buri gihe n'amatara magufi n'amatara kamenabihu y'imbere. Amatara ndangambere yakira rimwe buri gihe n'amatara yo gusubira inyuma n'amatara kamenabihu y'imbere. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 1 na 2 ni ibisubizo by'ukuri. Iki kibazo gikunda kuza cyane cyane. Amatara ndangambere yakira rimwe buri gihe n'amatara magufi n'amatara kamenabihu y'imbere. Icyo gifata mu mutwe ko bakunda kubijijisha. Amatara ndangambere yakira rimwe buri gihe n'amatara magufi n'amatara kamenabihu y'imbere. Icyo ni cyo gisubizo cy'ukuri. Amatara ndangambere yakira rimwe n'amatara magufi n'amatara kamenabihu y'imbere. Twakomeje ku gikurikiyeho. Uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga rufite agaciro ku buhe bwoko bw'ibinyabiziga? Ku nzego zose z'ibinyabiziga, ku binyabiziga by'urwego A na B, ku binyabiziga uwiga yatsindiye uruhushya rw'agateganyo. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga rufite agaciro ku bwoko bw'ibinyabiziga bihe? Igisubizo ni ku nzego zose z'ibinyabiziga. Byumvikana ko umuntu ufite uruhushya rw'agateganyo ariyo provisoire ashobora gutwara ikinyabiziga icyo ari cyo cyose, ariko yicaranye n'umwarimu ufite ubushobozi bwo gutwara icyo kinyabiziga atwaye. Twakomeje. Birabujijwe gukora ibi bikurikira utabanje kwirinda ko bidashobora gutera ibyago cyangwa bitabera imbogamizi abandi bari mu nzira nyabagendwa. Gukinga umuryango, kujya mu kinyabiziga cyangwa kukivamo. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Birabujijwe gukora ibi bikurikira utabanje kwirinda ko bidashobora gutera ibyago cyangwa bitabera imbogamizi abandi bari mu nzira nyabagendwa. Ugomba buri gihe kumenya ko ibyo biba ari uko Kujya mu kinyabiziga cyangwa kukivamo, ugomba kubanza gucunga neza ko nta modoka, nta kinyabiziga kigiye gucaho, kuko urumva cyahita kikubera imbogamizi, ugasanga impanuka irabaye cyangwa wowe ukabigiriramo ibindi bibazo. Twakomeje. Ikinyabiziga cyose ugihagaritse ku muhanda kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe, uretse velomoteri cyangwa ipikipiki iyo ari yo yose. Velomoteri cyangwa ipikipiki idafite akanyabiziga kari ku ruhande. C na B ni ibisubizo by'ukuri, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano ndasubiramo ikibazo. Ikinyabiziga cyose ugihagaritse ku muhanda kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe, uretse velomoteri cyangwa ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande. Icyo ni cyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje ku gikurikiyeho. Ni ibihe binyabiziga bitari ngombwa kurangirwa kure n'ibimenyetso byabugenewe? A. Ni velomoteri cyangwa ipikipiki idafite akanyabiziga kari ku ruhande. Ni amagare. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni ibinyabiziga bya gisirikare. Ndasubiramo ikibazo. Ni ibihe binyabiziga bitari ngombwa kurangirwa kure n'ibimenyetso byabugenewe? Ni velomoteri cyangwa ipikipiki idafite akanyabiziga kari ku ruhande. Icyo ni cyo. Ni amagare, nacyo ni cyo. Ubwo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Icyo ni cyo gisubizo cy'ukuri, kuko ibinyabiziga bitari ngombwa kurangirwa kure n'ibimenyetso byabugenewe ni velomoteri cyangwa ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande ndetse n'amagare. Rero ubwo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Twakomeje tujye ku gikurikiyeho. Ijambo rumoroki bivuga ikinyabiziga kigenewe gukururwa n'ikindi. Iryo jambo rikoreshwa kandi kuri za makuzungu bivuga ijambo rumoroki ntoya mu kuvuga rumoroki yose irengeje ibiro 750, makuzungu rumoroki yose itarengeje ibiro 750, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ni rumoroki yose itarengeje ibiro 750. Twakomeje ku kibazo cya nyuma. Abayobozi b'ibinyabiziga ndakumirwa babujijwe kwata: A. Umurongo w'abasirikare bagenda cyangwa imirongo y'ibinyabiziga by'ingabo z'igihugu zigenda mu muhanda. B. Umurongo w'abanyeshuri bashorewe n'umwarimu. C. Uruhererekane. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki kibazo kirajijishije cyane, bakunda no kukibaza mu buryo bwinshi no ku bindi bibazo. Abayobozi b'ibinyabiziga ndakumirwa babujijwe kwata umurongo w'abasirikare bagenda cyangwa imirongo y'ibinyabiziga by'ingabo z'igihugu zigenda mu muhanda. Icyo ni cyo. Mu murongo babujije kwata mu murongo w'abanyeshuri bashorewe n'umwarimu, nacyo ni cyo. Kandi bakaba nanone babujije kwata uruhererekane. A, B, C ni ibisubizo by'ukuri. Kandi A, B, C ni ibisubizo by'ukuri. A, B na C ni ibisubizo by'ukuri kandi ntabyo dufitemo. Rero ubwo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko bino byose ni ibisubizo by'ukuri. Rero uhisemo kimwe ko ari cyo cyo kandi byose ari byo, urumva waba ukishe. Ndabashimira kuba mwitabiriye gukora amategeko y'umuhanda, ibibazo n'ibisubizo. Biranshimishije kuba ukosoye ibi bibazo byose kandi bikaba bigufitiye n'akamaro kuza gukosora ibindi bizami byose kugira ngo ejo bundi nujya gukora uzatsinde. Kanda subscribe kuri iyi channel niba utakanze subscribe, hanyuma dukomeze kubana umunsi ku munsi. Murakoze, mugire ibihe byiza.